Ingabo za FARDC cyangwa se ingabo za Congo zagaragaye mu karere ka Rubavu ziba inka, zibye inka umunani z'abantu batatu. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV Happy, ngiye kubagezaho amakuru akurikira. Abantu batatu bibwe inka umunani, harimo Alphonse, Japhet na Nyiraneza, nibo baturage bibwe inka mu karere ka Rubavu, aho izi ngabo za FARDC zaje zikiba inka zitwaje intwaro. Nibwo abaturage bababonye bafite n'ikirangantego cya Congo, noneho kubera ko bari bafite intwaro byarangiye babaretse barazitwara, birangira gutyo. Ni umutekano muke ukomeje kumvikana mu karere ka Rubavu. Ibi byabereye mu karere ka Rubavu, umurenge wa Cyanzarwe, akagari ka Busigari, umudugudu wa Gisizi. Nibwo abaturage ahagana mu ma saa sita z'ijoro bumvishe babonye izi ngabo za FARDC ziba izi nka umunani, ariko mu munani hari iyanze kugenda kubera ko yari ikuze cyane inaniwe, niyo yasigaye, izindi zo bazitwaye. Niba ugeze hano uramenye ntugende utavuze, umeze nka cya kinyoni bita igishwi. Niba wahageze kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Ese niba bigeze aho ngaho, perezida wa Congo yaba ari kugera ku ntego ze? Kubera iki? Niba ari kugera aho aza mu gihugu agatwara imitungo y'abaturage, ese ni igihugu kiba cyabatumye? Bimeze bite? Benshi mu baturage bagiye bagaragaza impamvu ko hari urubyiruko cyangwa se insoresore zijya mu mitwe y'iterabwoba ya Congo, ko umuntu ntamenya aho umwibye amuhishe ariko amenya umwibye. Nibwo bagiye bagaragaza impamvu ko abangaba ari bamwe mu basore bo muri aka karere bagiye mu nyeshyamba za Congo, noneho bakaba baje kwiba izi nka. Aya ni amakuru mabi cyane ari kugenda acicikanya ku mbuga nkoranyambaga, ababaje n'abaturage bakomeje kugenda basaba ubufasha ubuyobozi bw'u Rwanda kugira ngo babafashe bongere biyubake, kubera ko inka umunani bibwe ni inka nyinshi cyane zihagaze amafaranga menshi cyane. Ikindi, twamamariza ubuntu hano, dukora ibintu bitandukanye, tubagezaho amakuru ya politiki na diporomasi, intambara zibera mu bihugu bya Afurika, akantu ku kandi. Dukora ibyegeranyo n'amakuru. Gukora subscribe hano ni ukwiteganyiriza iteka n'ubuziraherezo. Aba baturage rero bakomeje kugenda bagaragaza agahinda gakomeye cyane batewe n'ibi bisambo bya FARDC byaje kwiba inka z'abaturage mu buryo butunguranye. Ntabwo byari bimenyerewe ko aba basirikari ba FARDC cyangwa se ba Congo baza mu gihugu cy'u Rwanda bakaza kwiba. Ikindi kimenyetso kigaragaza ko ari bo bavugaga iringara, abaturage bavuze ko babumvishe bavuga n'iringara aba basirikari ba FARDC.